uri gukorera Imana azi ko gakondo. Haleluya, Imana ishimwe. Nahumure. Hanza ribayo. Uyu muntu n'umuntu wambaye kudapfa iteka. Uyu muntu azi yo gakondiri. Uyu muntu azi kiri ku Mana Data. Reka mbabwire, mu kugaruka kwa Kristo mu gihe tuzaba tugeze, narisenze ngo yasagara iwanyu, narisenze ngo yasagara mu byawe. Yesu yinjira mu mutima wawe, Yesu akurekurira imbabazi, Yesu akurekurira amahoro, Yesu akurekurira ibyishimo, Yesu akurekurira umunezero, Yesu akunezere, Yesu agufubike, Yesu agufumbate, Yesu akurokore, Yesu agukurikirane, Yesu welasi, Yesu akwikomezeho rata, Yesu edero bla, Yesu akwiyomorere rata, Yesu akwihekere rata, Yesu akwifatira amaboko, Yesu aguhe guseka. Natwe turakubwiye ngo turagukunda. Bivuze ngo uyu muntu akimara kwizera, yego, hari umwanzi witwa Satani yahise atangira kumuhiga. Yego. Ariko nubwo amuhize, uyu muntu hari uwamutsindishirije, uyu muntu hari uwamufashe. Hanyuma rero Satani kuko amuhiga, Satani kuko amushaka, wa mukristo muri za ntambara azakomeza yubaha Imana, azajya mugaho ibitero avuga ngo humura Satani, nubwo uteye hari uwagutsinze, hari ufite imbaraga. Shabala haniwe kangoma byari binyegenyeza abantu, byari bikiyabanje mani kwaros, mani gutwitsi, mani gukoraho, mani gukomeza uburwayi bwawe nibwumva Yesu Kristo w'i Nazareti, amaguru yawe mazima. Sheliwa nimando stand for us kita hedi pifureke ibyanze ari byemere kuko Yesu abitegetse, ibyanze nibikunda kuko Yesu abitegetse. Amahirwe yawe aragarutse, umugisha wawe winjira, mbabazi zawe zigukurikira. Irimo uko nzaba bimeze kose, iyagenda igahita ishyiraho towa ikaba ngo uyu naramutsindiye. Amen. Haleluya. Iwe elase amavuta n'imbaraga tagira ntera. Umugaba wacu no mwami Yesu afite ibifaru, afite imbaraga, afite. Amen. Amen. Icyo gice cya mbere n'icya kabiri ndabiguhaye, ubwira abantu icyo Imana ishaka ko tubaco. Igice cya kabiri n'icya gatatu, cya gatatu n'icya kane, nanjye umwuka wera arabana nanjye. Karibu mu izina rya Yesu. Muri byavuze ngo ngende umukristo. Haleluya. Imana ishimwe. Imana ishimwe ko ndi umukristo, n'ukuri ko ntari umunyabyaha. Amen. Kuko Yesu nta kindi cyamuzanye. Amen. Yaje gushaka icyazimiye. Amen. Kugira ngo uyu muririmbyi tumuganireho neza, tubanze tumenye ngo niki cyatumye aririmba. Haleluya. Amen. Ngo yari umwana w'umukobwa wubahaga Imana, wakundaga Imana. Haleluya. Amen. Akunda kwitondera amategeko y'Imana, ngo ariko ahura n'igihano, ahura n'ibigeragezo, ahura n'intambara, ahura n'abamusebya, ahura n'abamuca intege, ariko yibuka yuko muri we, haleluya, hari undi muntu, haleluya, uba muri. Amen. Ngo arangije arabahamiriza ngo njye sinasambana, ahubwo Uwiteka. Ariko haleluya, bari kuvuga imirimo y'Imana, ngo icyubahiro cy'Uwiteka kiramanuka kikabagora. Ahubwo se abantu bakumbuye ko icyubahiro cy'Uwiteka cyamanuka. Ibi bintu abantu barabikumbuye. Ntabwo abantu bakibikunda, ntabwo ari bose. Nkumbuye gakondo yo mu ijoro. Oya ntago ngiye gupfa. Nkumbuye gakondo yo mu ijoro. Reka nkubwire, niba ari ikintu nabonye kiryoha, ni ukuba uri mu mwanya Imana ishaka. Ikibazo ni kimwe,
iyo wambaye kudapfa iteka nibwo umenya gukumbura gakondo yo mu ijuru, kuko uvuga ati po n'ubundi no ntacyo yamaze shatse nakwigendera. navuga nigeze nasegongerayo. Reka tuze hano maze iminsi mfite ihishurirwa ry'ikintu cyitwa ndi umukristo. Nyene kera bajya bavuga ati, kumva umuntu avuze ati urinde nationalite niyi, ndi umunyarwanda. Njyewe ndi umunyarwanda, kumva ni fieri. Iyo ugeze nko mu bihugu by'amahanga ukavuga ati jewe ndi umunyarwanda, iyo uzi ko mutima wawe uri very clear kubivuga. N'ubu rero kuvuga ngo ndi umukristo numva ari ishema ryanjye, kandi nzahora ndiwe. Buriya nubwo umuntu yaba afite ubwene gihugu bwa Canada ari umunyarwanda, ariko ntikamuvamo, aravuga ati ndi umunyarwanda. Maze iminsi numva nkomeje kunoza umurimo, kandi numva nifuza ko n'abantu bose badukurikira mu by'iyobokamana dukomeza kunoza umurimo. Uyu muririmbyi ndagira ngo tumuririmbane, umfashe kuzamura iyi ndirimbo, twongere tubwire abantu icyo bamaze inaha. Umuririmbyi w'108 mu ndirimbo zo gushimisha Imana. Amen. Ngendo umukristo nzahora ndiwe mu bintu byose ngeze kugupfa. Ngendo umukristo mpora mbihamya, nawe igihugu cyose cyaseka. Ngendo umukristo wo mu mutima, kuko ubusigaye nkunda Kristo. Icyatumye apfa yazize njyewe, nabuzwa n'iki kujya mukunda. Icyatumye apfa yazize njyewe, nabuzwa n'iki kujya mukunda. Ngenda umukristo umva ubwo buntu, narakijijwe nkurwa mu byaha. Ngenda umukristo naho naterwa n'ibyago nk'aba no ku rugamba. Ngenda umukristo ndi umutabazi, mu ntambara ndasana n'ibyaha. Mfite umugaba n'umwami Yesu, nitubaha mwe nzahorane. Mfite umugaba n'umwami Yesu, nitubaha mwe nzahoranesha. Yewe ngenda umukristo ndi umwimukira, ndakomeje mu rugendo rwanjye. Ibyino mu isi ndabihinyuye, sigaye nifuza ibyo mu ijuru. Ngenda umukristo gakondo yacu iri mu ijuru ku Mana yacu. nta nzaribayo nta n'imiruho, abaho bose baguwe neza. Ngenda umukristo gakondo yacu iri mu ijuru ku Mana yacu. nta nzaribayo nta n'imiruho, n'abaho bose baguwe neza. Ngenda umukristo icyo ni ikintu gihumuriza umutima wanjye, kinyibagiza n'ibyago byose, nkumva nduhuwe n'umwami Yesu. Ngenda umukristo uko ndi kose, maze ninumirwa ngiye gupfa. Nzagira ibyishimo bitavugwa, nzabona ihirwe ngiye mu ijuru. Nzagira ibyishimo bitavugwa, nzabona ihirwe ngiye mu ijuru. Turagushimiye mwami Yesu, turagushimiye mwami Yesu, turagushimiye mwami Yesu. Turagushima. Haleluya. Uraduhamirije natwe turihamirije ko ndi umukristo. Unyigishe gukora iby'umukristo, utwigishe Yesu, umpagarike mu by'ubukristo, aho ushaka Yesu, ngendere nk'umukristo, uko ushaka Yesu, nkore
ushaka Yesu mu izina rya Yesu. Abantu bose badukurikirana Yesu nifatikanije nabo guhamya ko turi abakristo kandi tuzahora turi bo. Abatameze neza ndabasengera, narisenze ngo Imana ibagirire neza, narisenze ngo Imana ibasuwe, narisenze ngo Yesu agere iwanyu, narisenze ngo Yesu agere mu byawe, Yesu yinjira mu mutima wawe, Yesu akurekurira imbabazi, Yesu akurekurira amahoro, Yesu akurekurira ibyishimo, Yesu akurekurira umunezero, Yesu akunezere, Yesu agufubike, Yesu agufumbate, Yesu akurokore, Yesu agukurikirane, Yesu welasi, Yesu akwikomezeho rata, Yesu edero bla, Yesu akwiyomorere rata, Yesu akwihekere rata, Yesu akwifatira amaboko, Yesu aguhe guseka. Natwe turakubwiye ngo turagukunda, natwe turakubwiye ngo neze, natwe turakubwiye ngo komera, komera wowe uri ku musaraba, komera wowe uri kuri Moti, komera wowe uri kuri Nduma Minisitiri. Turabasengeye Imana, tubahamagariye Imana, indwara nizikire, kanseri nizikire, diyabete nizikire, hiperitasiyo zikire, abakwanze nibagukunde, helewa takunima, Imana igutereke ahantu umutima wawe usene, Imana igutereke mu munezero, mwisezerano ryawe, Imana igushyire kuri tere uhure n'ibyawe, Imana igutereke kuri tere uhure n'umugisha wawe, Imana iguhuza n'umuntu ugufitiye imbabazi, Imana iguhuza n'umuntu ugufitiye ibambe, Imana iguhuza n'umuntu ugutega amatwi, Imana iguhuza n'umuntu ufite umuti w'ikibazo cyawe. Ndagusengeye Imana, ndagusengeye Imana, ndagusengeye Imana, ndagusengeye Imana, ugira amagara mazima, uvuga Yesu uri muzima, ugira amaso mazima, uvuga Yesu uri muzima, ugira amaguru mazima, uvuga Yesu uri muzima, ikirema gihaguruka, ubirane bikire, helewe dikota, shani wala, heniwe kangoma, sakotaya, heniwe dikota, mani kwareosi, mani gutwiki, mani gukoreho, mani gukomeza uburwayi bwawe, nibwumva Yesu Kristo w'i Nazareti, amaguru yawe mazima. Sheliwa nimando stamfora kita hedi pifore ibyanza nibyemere kuko Yesu abitegetse, ibyanza nibikunda kuko Yesu abitegetse, amahirwe yawe aragarutse, umugisha wawe winjira, imbabazi zawe zigukurikira kuko Yesu yavuze ngo zakugirira impuhwe. Binasima legrodi newasi chandole kandoma andikota yesi ifodi kota. Narivuze ngo Yesu aragukunda, naho imiryango itagukunda, inshuti ntizigukunda, wakubyaye ntakwemere, ntakwandike mu irangamimerere, uri mu irangamimerere y'ijuru, uri mu irangamimerere ya Yesu, by'umwihariko uri umwana w'Imana. Ko buri wese umugiriye neza, hadeore forasi, ngaho duhagarike ku munara wawe, aho tureba ukatume, aho turebera ukatwishima, ukora iby'imbaraga kuko witwa Imana, mu izina rya Yesu, amen. Ngushyize mu kidendezi tunoze umurimo kuri uyu muririmbyi. Icyo gice cya mbere n'icya kabiri ndabiguhaye, ubwira abantu icyo Imana ishaka ko tubaco. Igice cya kabiri n'icya gatatu, cya gatatu n'icya kane, nanjye umwuka wera arabana nanjye. Karibu mu izina rya Yesu. Haleluya. Imana ishimwe, Imana ishimwe ko ndi umukristo, nukuri ko ntari umunyabyaha. Amen. Kuko Yesu nta kindi cyamuzanye, amen, yaje gushaka icyazimiye, amen, kugira ngo uyu muririmbyi tumuganireho neza, tubanze tumenye ngo ni iki cyatumye aririmba. Haleluya. Amen. Ngo yari umwana w'umukobwa wubahaga Imana, wakundaga Imana. Haleluya. Amen. Akunda kwitondera amategeko y'Imana, ngo ariko ahura n'igihano, ahura n'ibigeragezo, ahura n'intambara, ahura n'abamusebya, ahura n'abamuca intege, ariko yibuka yuko muri we, haleluya, hari undi muntu, haleluya, uba muri. Amen. Ngo arangije arabahamiriza, ngo njye sinasambana.
nubwo nabuze umugabo ntabwo nagenda nubwo mushaka ngo nkore ntabwo nabikora ngende wenda umukristo kandi n'ubukristo bwanjye ntabwo buri burangire nzahora ndiwe haleluya aravuze ngo mu bintu byose mu bigaragara no bitagaragara ngewe ndi umukristo haleluya aravuze ijambo rikomeye cyane aravuze ngo ngewe mu bukristo bwanjye nzarinda mpfa mpamya Yesu amen ikibabaje muri iyi minsi muri nazo muri ikibabaje muri iyi minsi ntabwo abantu bashaka guhamya ko ari abakristo bashaka kwitwa barokora ndakumva cyane kandi uyu murokore ni izina rusange ariko umukristo kugira ngo umubone yitondera amategeko y'Imana yubaha Imana aho bamureba naho batamureba ni umukristo amen kuko akora ibyo Kristo ashaka ijambo umukristo hari na Kristo mu Kinyarwanda hanyuma Kristo bisobanura iki kugira ngo bumve umukristo icyo ari cyo umukristo bisobanura umukristo ni umuntu ufite Kristo bisobanura iki Kristo ni umucunguzi w'ubuzima bwacu yego hanyuma uwo ni umuntu wacunguwe agahita yitwa izina umukristo Imana ishimwe cyane kugira ngo tujye tuvuga ibintu ariko banabyumva amen haleluya yavuze ngo ikintu icyatumye apfa yazize jewe uyu muntu ninde wapfuye ni Kristo haleluya amen ni Kristo amen ubwo mwijuru habaga inama habuze uwacungura umuntu ngo ariko intare mu muryango wa Yuda ni igishitsi cyo kwa Dawidi haleluya warangije agafata iki gitabo ngo aragisingira ngo yikore imibabaro yose haleluya warangije aza mwisi ngo nta wundi waje n'umwana w'Imana ngo ageze mwisi abura harambika umusaya yemera kudupfira ku musaraba haleluya kambira ngo icyakora uwo muntu abamwemeye bose yabahaye arase abakizera izina rye yabahaye ubushobozi ntabwo ari ukwitwa haleluya bwo kuba abana b'Imana bivuze ngo turi abana b'Imana bivuze ngo uri mwirangamimerere Imana ishimwe niyo mpamvu yavuze ngo icyatumye apfa yazize jewe kubera iki uyu mugabo uyu mwana w'Imana yabonaga abantu bose babyanze ariko arabongo reka ajya gucungura Samweli reka agende mucungure kuko azaba umuntu ukomeye azaba umuntu w'umumaro azageraho ntari kugera Imana ishimwe haleluya haleluya warangije araza yikorera ibyaha byanjye haleluya amaze kubyikorera aravuga ngo ngaho baho ankura mu iso y'ibyaha gahinda gasaze andemera umunezero andemera ibyishimo Imana ishimwe cyane cyakabiri yavuze ngo ngewe ndi umukristo nkimara kumva ubwo buntu nahise nkizwa haleluya nkimara kumva kwaje nkimara kumva ko ncunguye nkimara kumva ko mbereye umurungu mpuza n'Imana nkimara kumva kwaje akanyomora ibikomere nkimara kumva kwaje akampa amahoro yo mu mutima nkimara kumva kwaje akandemera ubuzima haleluya nahise nanjye ikintu kibabaje n'iki ni uko abantu batizera ko bikwiriye ubundi kwizera nibwo mu mutima yavuze ngo ngende umukristo nkimara kumva ubwo buntu narakijijwe nkurwa mu byaha bivuze ngo hari uwamukijije ubu turi kurwana nge nawe harwaza akadukiza Yesu yaraje asanga ndwana n'ibyaha arangije arafata ankuramo iyo Yesu agufasha akaboko aragukomeza amen amen Kristo ngende umukristo naho naterwa naho bamvuga naho bansebya naho banyica naho nzapfa ndi umukristo avuze ngo mu ntambara ngewe ngenda ndasana n'ibyaha aka kantu akavuga neza yavuze ngo mu ntambara ndasanamo n'ibyaha bivuze ngo uyu muntu akimara kwizera hari umwanzi witwa Satani yahise atangira kumuhiga
ariko nubwo amuhize uyu muntu hari uwamutsindishirije uyu muntu hari uwamufashe hanyuma rero satani kuko amuhiga satani kuko amushaka wa mukristo muri za ntambara azakomeza yubaha Imana azajya mugaho ibitero avuga ngo humura satani nubwo uteye hari uwagutsinze hari ufite imbaraga. Amen. Mu ntambara ndasana n'iki n'ibyaha burya buri muntu wese nigeze nabo ngo Yesu yagendanye na Petero ariko ntago yarazi ko Petero afite inkota yarabizi nuko atabigaragaje. Yego hanyuma narebera hose cyarimwe izi ntambara zibza hari igicaci kwizingazingiraho kandi ukijijwe. Iyo rero utarizera Kristo muri we neza ngo umwuze neza no kururaho yego iyo utaramwumva neza kari muri wowe ngo umufate umukomeze ugunde umugundire satani ati naragushoboye aragushobora ariko muri nyavuze ngo mu ntambara ndasana n'iki n'ibyaha mfite umugaba rero ni umwami Yesu nituba hamwe ntabwo ari jye wishoboza muri ya ntambara ntabwo ari jyewe ahubwo uri muri jyewe niwe mugaba unyobora. Burya umugaba ni umuntu utuma abana bati uyu munsi turabigenza gutya turarwana gutya kandi turaza gutsinda. Umwami Yesu rero uri muri jye umwami Yesu uri muri wowe wamwizeye. Aleluya. Araza akakurwanirira kandi urugamba akarutsinda. Yigeze yaganira abantu batatu yarwanira abantu batatu muri bibiri ngo hari umugabo witwa Morodekayi yarari yibereye ku irembo ngo umugabo witwa Hamani ashaka kumugabaho igitero avuga ngo amwice ngo ariko ntiyamenya ko Morodekayi yasenze. Imana igana Morodekayi. Haleluya. Hanyuma ngo umuhungu witwa Gideon umuhungu wa Yowasi ngo arangije ngo arafite ingabo zigera muri 600 ariko Imana iravuga ngo reka nkubwire ngo nuko ufite abasirikare benshi ntabwo ari bose ariko bose bazatsinda bafate bose bamanane ko kageze abanywa amazi baje bagiye bashyire ku ruhande n'abanywa amazi neza bashyire ku rundi hanyuma abanywa amazi baje bagiye abo ngabo ubigize abari bunywa amazi bitonze abo ngabo nibuzajya muzatabarukana. Imana ishimwe. Haleluya. Amen. Kugira ukuntu Imana yije kukurwanirira itagusiga no mu ntambara muragenda. Imana ije kukurwanirira ntabwo ikurekura. Imana ije kukurwanirira igera kuri tare ikibazo cyane. Amen. Amen. Imana igere kuri haleluya ikibazo cyawe Imana ishimwe. Haleluya. Imana ishimwe. Haleluya. Imana ishimwe. Uyu mugabo witwa Gideyoni yaragiye abikora nkuko Imana yamubwiye za ngabo 300 zonyine nizo zatsinze. Yo. Haleluya. Imana ishimwe. Insinzi turayifite muri Kristo Yesu. Buriya se umugabo witwa Dawidi ntabwo yamurwaniriye buri cyane. Imana ishimwe cyane. Imana yarakoze. Hanyuma yavuze ngo mfite umugaba n'umwami Yesu. Umwami Yesu niwe mugaba. Amen. Amen. Ndikumva ndi gufashwa komereza nituba hamwe. Yego. Umunsi tuzaba turi hamwe. Nzagira gute? Zahoranesha. Iri kumwe n'Imana uranesha. Haleluya. Amen. Iyi Imana ikuneshereje nubwo yaba ari byaba ari amategeko ameze gute nta n'uwajurira. Irimo uko nzaba bimeze kose iragenda igahita ishyiraho towa ikaba ngo uyu naramutsindiye. Amen. Haleluya. Iwe elase amavuta n'imbaraga tagira ntera. Umugaba wacu no mwami Yesu afite ibifaru afite imbaraga afite. Amen. Amen. Urugamba rurimo Yesu iteka ryose kugira ngo wemere ko ari Imana ikurwanira utazagera ngo niwe wirwanira irabanze ikakureka. Nukuri ukarwana kwawe ukagenda ugahanyanyaza ariko Imana ikaza igakira finale. Amen. Haleluya. Amen. Imana ishimwe cyane. Yabwe icyubahiro. Umuririmbyi yavuze ngo nituba hamwe nubwo gikomeje kuba mwisi urumva arabiza aracyari mwisi ariko ntabwo azayibamo ntabwo azayituramo ntabwo azayiguba kuyigendamo hari ahasiganirwa hari avuze ngo namara kugerayo akaba ari kumwe n'umwami Yesu azahora nesha ntabwo azongera kuba muzazaha ntabwo azongera kubesha ntabwo azongera azahora nesha. Imana iduhe kunesha Imana ituneshereze ituvuga tutari kwivugana. Asante Yesu. Asante Yesu. Imana ikurwanira. Asante Yesu. Asante Yesu. Ndanezerewe. Nyewe ndi kumva nafashijwe byandenze. Ibi bice bibiri niba shaka bazabyisomere ariko nukuri yavuze ngo ngende umukristo kandi
mu Kristo bwanjye ndi umwimukira. Ibyino mwisi ndi umwimukira. Ahangaha aracumbitse. Avugeho ndumva ushaka kuhavugaho. Yavuze ngo nge ndi umwimukira ndakomeje mu rugendo rwanjye. Amen. Urugendo rwanjye ndakomeje. Ntabwo ndi gusubira inyuma. Inyuma ni habi, muri Egiputa ni habi, ni inyuma mu byaha. Ariko yavuze ngo ngewe ndasiganirwa. Haleluya. Haleluya. Yes, we. Imana iduhe gusigarirwa aho dutegekwa. Yavuze ngo ibyino mu isi byose, amazu yo mu isi, ubutunzi bwo mu isi, aravuze ngo ibyo byose ndabihinyuye, ibyo byose nzabisiga, nta na kimwe nzagendana. Kuko Elasi hari korali yigeze yaririmba ngo ubitekereze ute igihe uzaba uri mu cyumba cya wenyine, nta wundi muntu mujyanye, imyenda wambaye ntabwo ari imyenda ufite, ntabwo ariko yose uzayigendana, izi ntebe ntazo uzagendana. Haravuga ngo ibyino mu isi nanjye rero ndabihinyuye, ndabizinutswe, ndabiretse. Haleluya. Nicyo bita kumara amasi. Aravuze ngo hari ibyanjye ndi gusiganirwa, sigaye nifuza ibyo mu ijuru. Yesu yarabivuze, rekotiya kubategurira aho Elasiga, aho muzaba, kugira ngo ahantu nzaba ndi namwe muzahaba. Amen. Amen. Uretse gato ukiri muri aya mavuta ngo nge ndi umukristo, ndi umwimukira. Ndafasha. Iyi si turabimukira, ntabwo ari iwacu. Iyi si si iwacu, sinabacu, turakodesha. Nta muntu ufite PUI yiwe, niba ariko babivuga. UPI, Imana iguha umugisha. UPI yose ufite ntabwo ari iyawe, kuko urakodesha. Ibyindi aravuga ngo ariko ndakomeje, iyi si tuyinyuramo dutaha. Twebwe turi kugenda. Imana turinde kugenda nk'abagaruka mu izina rya Yesu. Aravuga ngo ibyino mu isi ndabihinyuye, nsigaye nifuza ibyo mu ijuru. Nguyu umuntu Imana ishaka muko ayikorera. Umuntu uhinyura ibyino mu isi kavuga ati giye ko muri etaje ntabwo mbifokasingaho, njyewe kuba mfite imodoka ntabwo ariyo kamara, kuba mfite umugore si kamara, kuba mfite abana si kamara. Ikifite kamara nuko ndi umwana w'Imana kandi ndi mu rugendo nkomeje, ubundi nuko twagakwiye guhagarara mu murimo w'Imana. Arangije ngo sigaye nifuza ibyo mu ijuru. Irari ry'imitima yacu ribi ryo guhazwana hawe, irari ry'imitima yacu ribi ryo guhazwana hawe. Aravuga ngo nsigaye nifuza ibyo mu ijuru, birirye n'iryo guhazwa n'Imana. Irari pisowa. Aravuga ngo ngende umukristo gakondo, ntabwo iri Nyamirambo, gakondo ntabwo iri mu cyaha, gakondo ntiri Kivugiza, gakondo yanjye iri mu ijuru. Aravuga ngo iri mu ijuru kurinde ku Mana yacu. Aravuga ngo nta nzara, aravuga ngo nta nzara ibayo. Umuntu wese uri gukorera Imana azi ko gakondo. Haleluya. Imana ishimwe. Nta nzara ibayo. Uyu muntu ni umuntu wambaye kudapfa iteka. Uyu muntu azi iyo gakondo iri. Uyu muntu azi ko iri ku Mana Data. Reka mbabwire, mu kugaruka kwa Kristo, mu gihe tuzaba tugeze mu bwami bwa Data, Imana ni ngari, twese tuzinjiramo itubere ngari. Ubundi rero bashyiraho ikintu bita kuririmba sasa, ngo Imana izaturirimbira. Ya ndirimbo ya Mose uzayumva. Reka oshye
kanigarukire mumbabarire aravuga ngo nta nzara ibayo imiruho ntayo abaho bose baguwe neza ibi bintu bitegurirwa ino ibi bintu bitegurirwa ino ibi bintu bitegurirwa ino utumva mbiririmbo ukagira ngo nzabisangaho ntabikoreye bitegurirwa ino muri nazo murimo twagiye ubushize narakubwiye ati resiti twarondoye ko tweretswe invitasiyo yo gutumirwa uri kuyitegura ute muri nozo murimo kandi ugiye gutumira oya invitasiyo irahari urupfu turarugenda wari ubyibagiwe invitasiyo nk'umukozi w'Imana witeguye ubutumire gute nk'umuhanuzi nk'umushumba nk'umuvugabutumwa invitasiyo uyiteguye ute reka ngusengere ngusabire imbaraga kubera ko kugira ngo unoze umurimo ujye ucungana na invitasiyo ko ujya hari umuntu batumira ari irijansi hari n'umuntu batumira hakazashyira igihe kinini kubera ko atarabwirwa itariki y'ubukwe ariko ujye uhora witeguye invitasiyo kuyigendana unoze umurimo uvuga ngo invitasiyo yanjye nzatumirwa kandi nzatumirwa ngiye gupfa cyazo nuko abantu muti ubundi kujya mu ijuru ni invitasiyo y'urupfu noneho maze iyi invitasiyo y'urupfu rero niyo nzira iyi invitasiyo y'urupfu rero niyo niryo rembo urupfu ni irembo ubuhanura ubuvuga ubutumwa uburondora ubushumba invitasiyo ni y'urupfu ariko ku ijambo rikangiye ngo nubwo invitasiyo ariyo gutumirwa mu ijuru tunyuze mu rupfu ngende umukristo ndumva nifuza ko dusengera abantu Imana bagakomera ku bukristo bwabo nasenze ntangira senga usoza umbwirira Imana ngo buri wese ubukristo wamuhaye utarabukosora nabukosore uwabukosoye umuha imbaraga nushaka kubwinjiramo nawe tumuhaye karibu kuko Yesu ari guhamagaraga Yesu ari guhamagara Imana igumisha mu izina rya Yesu uri mwiza ubereba gutegereje uri nyakubahwa rega uri umubyeyi mwiza uri nyakubahwa rega utagira inzika uri nyakubahwa rega uri umubyeyi mwiza uri nyakubahwa rega uri umubyeyi mwiza udukunda twese suka imbaraga z'ubukristo uyu mwanya muri aya masaha suka imbaraga z'ubukristo mu bitekerezo yacu ngo neshereza abantu bawe suka imbaraga z'ubukristo maze unyemerera abo wasize ikimenyetso cy'amaraso suka imbaraga z'ubukristo suka imbaraga z'ubukristo bafata bakomeza ubambika imbaraga abangabo baneshereza barwanira n'izina rya Yesu Kristo rifite imbaraga ijambo ryawe ni umurungu uduhuza nawe ijambo ryawe ni shingira abantu igiti shingira abantu babo bongere bavome aho ngeze ku gikombe aho ndyamye mukristo aho nicaye urwanirira abantu aho nkorera Yesu Kristo haleluya utaza kuza ntabwo twari kubona ibitambo iyo utaza kuza ntabwo twari kubona icyo erasegaya icyo agaciro ariko turagushimiye amaraso urukundo watumye tuba abakristo ukaza ugakuraho ibitambo ukubera umutambyi mukuru iyo utaza kuza ntabwo twari kugera hera iyo utaza kuza suka imbaraga abantu bongera babona agaciro k'ubukristo sukirira abantu imbaraga sukirira abantu imbabazi rekura imbabazi abantu bongera bumva agaciro k'ubukristo sukirira abantu amaso y'umwuka abantu bongera bumva agaciro k'ubukristo haleluya wongere wubake abafite ibikomere bari wowe uzomara urwanira abantu bawe tuganira abantu bawe mw'izina rya Yesu Kristo mwami w'abami mwami w'abami abakwisi
abakwiseye muri uyu mwanya nyemerere cyane ubafate amaboko kandi ntubarekure ukatuvuza ngo mwami uzurwanira abantu bawe kandi ubavuganire ubaneshereze kwiga ibibahiga kwanya ibibarwanya ugere kuri teri Yesu. Haleluya, haleluya. barishimwe neshereza aba bantu bari bafite intambara mu buryo bwose. mwami ndagushimiye ko urwana kandi ugatsinda mu izina rya Yesu. Amen. Imana nibahe umugisha dekara sibaye ariko ba umugisha w'Imana ubane namwe mwese mu izina rya Yesu. Amen. Amen.